kubaho kwa Kristo muri je n'ubuzima bw'Imana. Ikindi kintu nakoze wenda n'abashuti bagiye bashaka kubyumviraho, narayobeje abakobwa b'inshuti zanjye benshi. Warabayobeje? Wabayobeje gute se? Yes, reka tubashimire inshuti bakunze b'Urugero TV, ndetse tunabashimira ko baba badukurikiye. Urugero TV ku bataruzi ni ivugabutumwa cyangwa se ni ikinyamakuru tubagezaho ijambo ry'Imana, ndetse tukibanda no ku buhamya. N'abari mu mahanga mwese reka tubahe ikaze, ndetse mujye munakora share, mukore like, mukore subscribe, ndetse mutange n'inama, mutange ibitekerezo. Ibyo byose rero birubaka kugira ngo mujye mubona n'inkuru zacu hakiri kare cyangwa se vuba. Njyewe rero reka mbabwire ko njye ni Ndabarasa John, nk'uko musanzwe mubimenyereye. Dusanze umukozi w'Imana mu rugo, tuje kugira ngo tuganire nawe, afite ubuhamya, afite inzira aba yaragiye anyuramo. Reka tutangire tumuha ikaze ubibwire abadukurikiye. Murakoze. Mazina yanjye nitwa Umwamikazi Liza. Yego, ndi umukobwa ushima Imana cyane mu rugendo rwanjye. Yego, ndashima Imana cyane kuba yarampaye opportunity yo kwikorera. Mwamikazi, wakijijwe ryari? En fait, je navutse mu muryango ukijijwe. Yego, ariko siko gukizwa kwanjye nashobora kubivuga nk'uko abantu benshi babivuga. Ugasanga umuntu yavukiye mu muryango ukijijwe agakurikira iyobokamana, ariko ugasanga siko kuko gukizwa tuba dukeneye kuvuga. Yego, reka mbere yuko dutangura kuganira wenda twafata umwanya tugasenga. Yego, Mana turagushimye, turaguhimbaje, uri Imana ishoboye, uri Imana ikomeye. Mana urakoze kubw'uno mwanya kugira ngo tubashe kuvuga ibyo watugiriye mu buzima bwacu. Ni byinshi Mwami ntitwabasha kubivuga ngo tubirangize, ariko Mwami kubike Mana tubashije kuvuga, reka turivuge Mwami kugira ngo twamamaze izina ryawe, abatakuzi bakumenye kuri Umwami kandi ukora uhindura amateka. Nuko rero mpemu yera muri twebwe, Mwuka wera tuguhaye kandi ikibanza kuko uragifise muri twebwe, ukore mu buryo budasanzwe muri aka kanya, dusenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndumva uri n'umukozi w'Imana uzi gusenga cyane. Amen. Twagira ngo abadukurikiye ubanze mbere na mbere ubuzima bwawe wabanje kunyuramo utari wakizwa. Wavuze ko wavukiye mu muryango ukijijwe, ariko se umuryango ukijijwe biba bishatse kuvuga yuko udashobora kongera gukizwa nanone kuko wavukiye mu muryango ukijijwe, cyangwa se ufite ukuntu wongera ugakizwa ukabone n'ubwo ababyeyi bawe baba bakijijwe? Yego, impamvu mubwiye uko nuko nje kwigisi cyane navutse mu muryango ukijijwe. Navutse mbona baje gusenga, ababyeyi banje bakiriye agakiza nyuma yuko mama wanje asaba inda yanjye. Bwari ubuhamya bukomeye cyane kuri we, yakiriye ubuhamya ko agomba kubyara umwana w'umukobwa yahashize igihe kinini atabyara. Ibyo rero byamuviriyemo kuba yakizwa agakurikira inzira y'Imana. Yego, nanjye navukiye muri ubwo buryo, njya muri Sunday school nk'abandi bana, yego nkasenga, ariko bigera igihe mbifata nk'ibisanzwe, nk'ukuntu bagenda ku ishuri, ukuntu bagenda gutembera. Donc je nabifashe nka ceremony. Ariko hageze igihe mpura n'umushuti wanje turaganira, arambwira Liza uzansure ku rusengero iwacu. Yasengeraga mu itorero ryitwa Christ Embassy, n'umushuti wanje yitwa Bright. Twarajyanye, ngeze mu rusengero wabo numva ibintu bari kuganira, numva ni nkaho ntarakizwa ntazi n'Imana, ariko birantangaza cyane. Tutashe ndamubaza se Bright, ibintu barimo baravuga hariya ni ibiki? Ndamusobanuza, arambwira ijambo barimo barigisha, barimo bavuga ngo icyari mwigisha muri Kristo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo umuntu abe akizwe cyangwa se ube icyari mwigisha muri Kristo, bisaba kwatura ijambo ry'Imana, kwatura ijambo ryo gukizwa, ryo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Abantu benshi, abakristo benshi babayeho muri ubwo buzima, bavukiye muri Kristo, abakobwa cyangwa se urugano rwanje benshi nshobora kubwira nonaha
twagiye tujya mu matorero kubera ko ababyeyi bacu batwoherejemo, ariko kuba umukristo ntabwo ari ukubera ko wagiye muri rusengero, ntabwo ari uko wasenze, ahubwo kuba umukristo ni ukwakira kristo nk'umwami n'umukiza ubuzima bwawe. Yes, icyo gihe ubaye shifted, ubaye uvuye mu isi yindi ugiye mu yindi si. Nuko naje kwakira agakiza, ndatura isengesho ryo kwakira kristo nk'umwami n'umukiza ubuzima bwanjye. Umwana wa kangahe ku babyeyi bawe? Jewe ndi bucura, ndi uwanyuma. Batubwiye ngo mama wawe yatinze kukubyara, byari byaratewe n'iki? Urubyaro rwawe rwarabuze cyangwa ni nuko isezerano ryari ritaragera ryara? Of course, isezerano ndibaza ko ari isezerano ryari ritaragera, kuko nta kinanira Imana. Imana ifite umugambi ku buzima bw'umuntu bari we wese, kuko bari bazima, mama yari muzima, papa yari muzima, babasha kuba babona umwana, ariko byarahagaze, birahagarara. Mama aragenda ahantu henshi mu bapfumu hehe ari gushaka uburyo ashobora kubona umwana ari kuriranga. Ni ukuvuga ngo byaje gusaba ko mama abanza gukizwa. Je kuri je mvuga ko ari miracle Imana yari yateguye kugira ngo nzavuke mu buryo bw'igitangaza. No yari atarakizwa. Yari atarakizwa. Kandi watubwiye ko wavukiye mu muryango ukijijwe. Exactly. We ndavutse jewe sanzwe bakijijwe. Yakiriye agakiza ubwo yakiraga inda yanjye. Icyo gihe yajyaga mu bapfumu, ahantu hose yarahageze ari gushaka urubyaro. Mu by'ukuri nta hantu atageze. Yagiye mu bapfumu gushaka urubyaro biranga, yaragiye ahantu henshi kwa muganga arifuza biranga, ariko nyuma bikarangira ariko mbere yo kwakira urubyaro yabaje guhura n'umushumba wiwe, aramusengera, aramubwira mbere yo kugira ngo ibintu byemezwe ugomba kwakira kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, ugasengerwa kugira ngo Imana ikukorere igitangaza. Imubwira ko azamubyara umwana w'umukobwa uzakorera Imana mu gihe byiwe. noneho umaze gukizwa, tuganireho ubuzima bwawe umaze gukizwa, n'iki cyiza wabonyemo, ubuhe buzima bwiza wabonyemo butandukanye n'ubw'abandi bakobwa wenda babamo kugeza kuri uyu munota, nubwo utarashaka ariko uracyategereje kandi uracyari wa mukobwa wirinze, cyangwa se wenda ushobora kuba wenda uri umukobwa ufite wenda warabyaye nk'umwana hanze, ukiri n'umukobwa. Hari abakobwa bameze gutyo, ariko wowe kuba utaramubyara wenda ni iki wakoresheje urebye ubuzima bw'abakobwa bo hanze, nawe uri mu nzu y'Imana usenga, duhe kuri iyo shusho. Murakoze. Ni ukuvuga ngo je nahuye n'ubuzima butandukanye, nk'ukuntu natangiye mbibabwira, navutse nkijijwe. Muri ibyo bihe nanyuze mu bintu bikomeye cyane byinshi bishuka urubyiruko, nta kintu ntagiyemo, nimba ari kunywa amayoga, ibintu byose biyobya ubwenge bw'urubyiruko abantu bahungiramo, narabikoze muri icyo gihe. Ariko igihe naje kwicara hasi, kandi icyo gihe cyose mubwira narasengaga, urumva wavukiye mu rusengero, bifata like ikintu. Ariko mboneyeho no kubwira abantu ubuzima bw'ikidini ntabwo ari bwo buzima bw'igikristo. Ushobora kuba uri mu rusengero ariko udakijijwe, ushobora kuba uririmba ariko udakijijwe. Igihe cyose utarakira kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, kugira ngo mube umwe, kuko iyo ijambo ry'Imana rivuga ngo yatugize umwe kubw'imbaraga zayo, ni ukuvuga ngo twabaye umwe muri kristo kubwo kwatura ijambo ry'ubukizwa, kwakira kristo nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Yego, noneho je mu buzima bwanje nk'uko namwe mbikubwira, narasengaga ariko bikagira igihe nkavamo ngira nkasubiramo byanjye, nkakora ibyo nshaka, agakungu. Nawe urabizi by'urubyiruko b'iki gihe. Ubwo byaje kugira igihe, nicyo gihe nakubwiye ko nahuye n'uwo mwene data antwara mu rusengero, yego ndakizwa, nkizwa neza, mva mu itorero nari ndimo, niho naje kujya mu itorero rya Christ Embassy. Yego, icyo gihe ubuzima bwanjye bwarahindutse koko, bwarahindutse. Nari mfite ubuzima bujagaraye, nari mfite ubuzima burimo akavuyo kenshi, ariko ijambo ry'Imana twagiye dusoma cyane. Nabona ko ufite agatabo hano cyitwa urusobe rw'ibiriho, n'uruvangikirane. Ndabona wakamaye ngaka nanjye ndimo ndareba. Ni uruvangikirane rw'ibintu biri kubaho muri iki gihe. Urusobe rw'ibiriho, yego, cyangwa se Rhapsody of Reality. Ni agatabo karimo amagambo akomeye cyane, yagiye gasoma kahindurira ubuzima.
kanyereka uwo ndi we nyakuri. Ni ukuvuga ngo iminsi yose nabayeho umukristo sinari nzi uwo ndi we, nuko ibyo nagenderagamo sinari nzi icyo Imana yangize cyo, ariko igihe naje nkicara nkavuga se ese ndi iki muri Kristo, ni iki Kristo yaje gukora ku isi. Ibyo byose nahise mbona yuko kuba mu itorero bidasigura kuba umukristo, ahubwo kumenya ijambo ry'Imana ukarisobanukirwa nibwo bwonyine ubuzima nabonye buryoshye. wanywaga inzoga uri mu rusengero ari kuza guhinduka, ni ikihe cyaha wakoze muri ubwo buzima uri umukristo urimo kunywa inzoga cyagukoze ku mutima ukavuga uti ntabwo nzongera kugikora? Ntabwo nzongera kugikora. Icyaha cyankoze ku mutima ni icyaha cyo kutitabira umuhamagaro wa Kristo yashize muri jewe. Nicyo kintu ushobora kuvuga, kuko buriya n'ijambo ry'Imana avuga ngo icyaha nta icyaha kibi cyane. Yego, ni ukuvuga ngo icyaha nzi nakoze na n'ubu sinkicuza kubera ko cyamfashije gushika aho ngera, cyangwa se cyaranteye nanone imbaraga ku buryo n'ubu ngubu kuri je kiri hasi ku buryo kidashobora nanone kugira nuko ntigeze numvira umuhamagaro w'Imana hakiri kare. Kuko umuntu wese utarigeze witabira umuhamagaro donc agakora ikintu akizi, baratubwira kubwiriza ubutumwa ukabyanga kandi ubizi ko ugomba kubwiriza koko. Urumva icyo ni icyaha gikomeye cyane. Yego, ikindi kintu nakoze wenda n'abashuti banjye bashaka kubyumviraho, narayobeje abakobwa b'inshuti zanjye benshi. Warabayobeje? Wabayobeje gute se? Icyo kintu ndakivuga, impamvu ndi kwivuga ni uko mubo nagiye shira mu nzira zanjye, kuri ubu tuvugana bose narabagaruye mu nzira y'iyobokamana cyangwa se mu nzira z'Imana. Icyo cyo cyarambabaje, kandi kugira ngo nongere mbasubize kandi ku murongo bari bariho ukwiriye w'ijambo ry'Imana, byarantwaye igihe, bintwara imbaraga nyinshi, ariko ndashima ko nabikoze. Urabwira uti muze tujye kwinyweraho gake nta kibazo? Yego, nabwira muze rwose, mukarira iwacu, muze kumwe n'ubundi ku mugani w'abantu b'ikigeni nta jana. Urumva ariko icyo gihe iyo nabaga ndi kubivuga ibyo bintu numvaga ari ibintu bisanzwe, ariko igihe naje gushyira ubwenge ku bintu nasanze ko hari irindi jambo nari kubabwira ritari kugenda cyangwa se hari indi nzira nari kubatwaramo itari yarabatwayemo. Abo wayobeje se bana kuri ubu ngubu baba barakunaniye kugaruka, noneho ubu babaye ba ruharwa bateye nk'ubwoba? Oya, ntawe kuko no mu busanzwe sinakunze kugira inshuti nyinshi cyane. Nagize inshuti nkeya, nagize inshuti nkeya zari ziri na hafi yanjye zinyumva cyane. Ni ukuvuga ngo Imana n'ubundi hari ukuntu iguha impano ukayikoresha mu buryo budakwiriye. Imana yampaye impano yo gutegerwa amatwi n'abantu bari hafi. Iyo mpano Imana yarayimpaye. Yego, umushumba wanjye uhagarariye itorero ndimo hano Christ Embassy, niwe wakundaga kumbwira ngo ndi umukobwa ukomeye cyane. Bamwita Pastor Blessing. Bamwita Blessing, niwe wakunda kumbwira ngo ndi umukobwa ukomeye, ariko ugiye nkabibona nyine n'ibisanzwe mbese ariko igihe nanone naje kubona uburyo ndi kongera kugarura abantu, nkumva ko kundi nababwiraga nkiri mu isi n'ubu ndi kubibabwira bakanyumva, nkababwira ijambo ry'Imana bakanyumva, numva ni ibintu bikomeye cyane, ubwo nahise ntangira kugendera noneho mu muhamagaro wanjye. Hanyuma se usibye muri Christ Embassy, mu ruhe rusengero wabanjemo? Nigeze gusengera no mu itorero ryitwa Beteli. Beteli hano Remera? Oya, ni irindi torero riba Nyamirambo. Baribaye mute se wowe? Naho bakubwira ko uri umukobwa, se uzaba umukobwa ukomeye cyangwa waduhaye n'iyo shusho? Okay, ni ukuvuga ngo amatorero niyo mpamvu nakubwiye ngo ushobora kuba uri mu itorero utazi aho uri kujya n'iyo uri kuva, bitewe n'uko ubu ngubu amatorero yabaye nka sohomeni, tuzi ko tugana kugenda tukagenda tugataha. Icyo gihe sinari bwakamenye iyerekwa ryanjye cyangwa se uwo ndi we nyakuri, nabimenye nkigira muri Christ Embassy. Ni itorero ryiza cyane, nahuye n'ijambo ryahinduye ubuzima bwanjye, nkuko navuze n'ikubwira, ntigeze mpura n'ahandi hantu hose.
Beteli se bo ntabwo bakubwirizaga ngo wumve ijambo ry'Imana ko rigufashe wakuwe n'iki? ntararyumvaga Niba atari ibanga Ntabwo iki ari cyakuvanye? ntabwo ari Kuvuga ibanga. kuva ukijijwe ugenze mu matorero abiri yonyine. Ari byose mfite ikintu cyagukuraga muri ayo matorero nubwo ushobora kumugira gutya ntushaka kubigira ariko nta kibazo. Okay. Ni ukuvuga muri Beteli ntabwo ariho nasengeye bwa mbere kuko nakomeje gusenga nakora kubikubwiye nasenganaga n'ababyeyi ariko itorero rya mbere mvuga ko nabayemo maze kuba umukobwa nyine ugiyeho hejuru yari Beteli uciye akenge. Ahandi hose nagenda muri Sunday school nkakurikira ababyeyi nkagira iki ariko Beteli ikituma wenda navuyeyo si uko mvuga ngo badasenga dusenga Imana imwe twizera twese bimwe ariko burya haba hari level ya spiritually uburyo ushaka kuba hari ahantu uba ugasanga aha nimpaguma nzaguma nk'uko meze nzaguma nk'uko abandi bose bameze nubwo nyine atari bibi cyane ariko hari ahantu ushaka kugera. Ushatse kuvuga ko ni ukuvuga ko badakura nta jambo ry'Imana mbese urumva wateye intambwe wavuye hamwe ujya ahandi? Seriously ntanyuze hirya no hino si ibanga abantu benshi bari kubaho mu kidini cyangwa wenda waranahakomerekeye utereka nigendere. ntabwo nahakomerekeye ahubwo abantu benshi muri iki gihe babayeho mu buryo bw'ikidini for sure usanga amatorero ijambo ry'Imana barifata ikidini sinzi nimba uri kutabura icyo uvuga mu kuvuga ikidini. Ndimo ndabyumva n'abadukurikiye barimo barabyumva. Yego kuvuga iyo umuntu yiga ijambo ry'ikidini ubwo muri umukristo usanzwe nyamara Kristo yatugize abantu badasanzwe ariko iyo ubonye ubuntu bwo kwiga ijambo riguhindurira ubuzima ukamenya icyo uri cyo ukabasha kumenya umuhamagaro w'Imana muri wowe nukuri biragufasha. Sinabonye iyindi mpamvu yatuma nguma muri iryo torero ko nari mbonye ahantu ushobora kugira inzozi zanjye neza. Ubu uri muri Christ Embassy. Uvuye muri Beteli ugeze muri Christ Embassy wabonye itandukaniro ari iri? Itandukaniro nabonye ni uko nabashije kuba na develop impano zanjye. Sinari nzi ko nshobora kuvuga imbere y'abantu ko nshobora kuganiriza abantu ijambo ry'Imana ariko nkimara kugera muri muri Christ Embassy nabashije kumenya ko nshobora guhagarara imbere y'abantu nkavuga ijambo ry'Imana imbere y'abantu bakuru nkabasha kuba nashira amanga Mwuka Wera yahise yidevelopa muri jewe. Hari ikintu kimwe abantu bakunda kuvuga kumva ngo Mwuka Wera turagusabye ngo umanuke udukoreremo urumva icyo kintu akenshi nicyo kintu nagenderagaho ku buryo nava mu rusengero nkumva ko Mwuka Wera atakiri kumwe nanjye ariko for now nabashije kumva yuko everywhere ahantu hose ndi Mwuka Wera ari gukora muri jewe. Abantu bose navugana nabo ushobora kuba twaganira ijambo ry'Imana uko imyaka yose yabafize imyaka urugero rwose yabariho ni ukuvuga ngo nagize gushira amanga muri jewe muri make. Mu gihugu cy'u Burundi se wasengeraga? Mu gihugu cy'u Burundi sinabashije kugira amahirwe yo gusengera ariko itorero nakundaga kugiriramo ni Vie de Miracle kuko nakubwiye ko ababyeyi akenshi niho bakundaga. Mu mpano ufite ngo washoboye kudevelopa impano zawe turagira ngo izo mpano uzibwire abadukurikiye. Ni ukuvuga impano ya mbere nabashije kumenya nuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mugende amahanga yose mugende mubabwirize mubahindure abavugabutumwa mubahindure intumwa z'Imana bitewe n'ukuntu umuntu ashaka kubyumva. Iyo mpano ni impano ikomeye cyane y'uvugabutumwa nk'ukuntu abantu benshi babizi bazi ko ari pasi yabonye ugomba kuvuga ubutumwa ariko hari impano namenye ko iri muri buri muntu wese ko ngomba kugenda nkabwiriza ubutumwa bwiza abemeye bakanyumvira bakitabira uwo muhamagaro wa Kristo bakagira ijambo bagakizwa. Iyo ni impano ya mbere nabashije kwibonaho menya ko ngomba gushira amanga nkasohoka nkajya kuvuga ubutumwa
ntatinya kuvuga ngo ahangaha sinohagarara sinojayo ahubwo nagize gushira amanga muri je ndagenda ahantu hose. Indi mpano nabashije kumenya ko atari ikidini gusa kubera ko nagiye mu rusengero kubera ko ndi imbere y'abantu ni ubuzima bwo kuramya Imana. Ubuzima bwo kuramya Imana ntabwo ari ubwo kuririmba gusa nk'uko abantu babizi, ntabwo ari ubwo kuvuga ngo ndi muri worship team cyangwa muri choir ndaririmba, oya. Ubuzima bwo kuramya Imana bwaje kwidevelopa muri jewe, mbumuramyi mu byo nkora byose, mbumuramyi mu kuririmba, mbumuramyi mu bikorwa, mbumuramyi mu kazi. Donc Imana yaje kudevelopa impano yo kumenya ko ngomba kuramya Imana igihe gikwiriye n'ikidakwiriye ahantu hose ndi. Donc naje kugira ko ndumuramyi. Inshuti bakunze Urugero TV, ngira ngo mwabyumvishe yuko ari umuramyi. Turagira ngo turirimbireho akaririmbo ko kuramya, wenda dushyire mu mwuka. Nigeze no kumva usa n'uvuga n'indimi, nimba uri bujye muri uwo mwuka, ijambo ni iryawe. Okay, thank you so much. Nuzuye Imana, kubaho kwa Kristo muri je n'ubuzima bw'Imana. Nuzuye Imana, kubaho kwa Kristo muri je n'ubuzima bw'Imana. Haleluya. Iyo ngenda sije ni Kristo muri je, iyo mvuga sije n'Umwuka Wera muri je, uko ubuzima bwanjye buhishanywe na Kristo mu Mana. Ashimwe Yesu wabikoze. Wow, urumva uzi kuririmba kabisa, uzi kuramya Imana kuko uri umuramyi. Aho rero ni impano yo kuramya Imana mu kuririmba. Ubu rero ngiye kuguha akanya inota nk'itanu, hanyuma ugire icyo uha abantu bashyira ku mutima, ubabwiriza, ubaha ijambo ry'Imana. Abapasiteri, abantu benshi bazi yuko abapasiteri babwiriza bavuga bakoresha imbaraga bagira, noneho ubwiriza urimo gukurikirwa na miliyoni ziri hafi bakaba miliyoni 13. Tuguhaye ikaze rwose, ukomeze ubwire, noneho uvuge mu ijambo ry'Imana ikintu Imana yagushyize ku mutima, bwiriza abantu. Murakoze cyane. Ndashimira cyane amahirwe y'agakiza ari mu buzima bwanjye. Nkashimira kandi kubwo kubona umwanya mwiza wo kuba twasangira ijambo ry'Imana. Ndashaka ko dusangira ijambo ry'Imana riri mu gatabo k'urusobe rw'ibiriho. Of course nk'uko muri kubibona, ni agatabo kandikwa n'umushumba wacu Pastor Chris ya Kilome. Ni agatabo keza cyane karimo ijambo rikomeza umuntu, rihindura ubuzima bwawe. Mu by'ukuri mbashije kubivugaho nk'umunota umwe, agatabo niko kahindura ubuzima bwanjye. Ijambo nasomye muri aka gatabo kanyiritse ko ndi umuntu udasanzwe, kanyiritse ubundi buzima ntigeze menya mu buzima bw'igikristo kuri jewe. Yego, ubwo rero ntatinze ndashaka ko dusangira ijambo. Umutwe w'amagambo aravuga ngo yaduhamagariye gusenga. Nibyo koko Kristo yaraduhamagariye gusenga, Imana yaraduhamagariye gusenga. Ariko se dusenga mu buhe buryo? Dusenga nk'abakristo cyangwa dusenga nk'abantu bataramenya Imana? Reka dusome Luka 18 umurongo wa mbere. Aravuga ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Aha Kristo arimo arabwira intumwa ziwe ko bagomba gusenga bidahagarara. Ariko se dusenga gute? Imana yadusabye gusenga kuko ifite gahunda yo kudusubiza. Haleluya. Imana ifite gahunda yo kudusubiza kugira ngo donc dusenge kugira ngo dusubizwe. Muri iki gihe abantu benshi bakunda gusenga ntibasubizwe. Ese ni kubera iki tudasubizwa?
isengesho ni igitekerezo cyayo, ni igitekerezo cy'Imana. Nuvuga Imana yagize igitekerezo kizavuga kugira ngo mbashe kugira uburyo nganira n'abana banjye, tugire relation yindi iri ahantu harenze cyangwa se hari hejuru, nuko tugomba kuganira mu gusenga. Yego, ni igitekerezo cyayo. Yaduhamagariye gusenga. Ibi bikwiye gutera imbaraga zo gusenga. Ni ukuvuga ngo nimba uzi ko Kristo yaduhamagariye gusenga, ni igitekerezo cyiza yashize kugira ngo tubashe gusenga, bikwiriye kudutera imbaraga yo kubona opportunity yo kuvugana n'Imana, kuko ntabwo ari igitekerezo cya pasiteri wawe, ntabwo ari igitekerezo cy'abantu bakwigije mu idini cyangwa se mu itorero bitewe n'uko ubyumva, ahubwo ni igitekerezo cy'Imana kugira ngo mubashe kubona uko muganira. Ibi bikwiriye gutera imbaraga zo gusenga, kuko igice cyiza mu gusenga ari ibisubizo wakira. Ndakubwiza ukuri, nimba usenga isengesho ritakirwa, ntabwo ngiye kugucira urubanza cyangwa nkubwire ibindi, ariko ukwiriye kwibaza kubera iki nsenga sinakire ibisubizo by'amasengesho yanjye. Umushumba yakomeje kwandika muri aka gatabo avuga ngo abantu bamwe bamenyera gusenga badasubizwa, bikagera aho noneho batakaza icyizere cyo gusenga. Icyo ngicyo nje nshobora kukivugaho. Nageze igihe nanjye nsenga, nkajya nsenga wagira ngo ndimo nsiganira n'umuntu uca intege. Uzi ko ari igihe umukristo asenga ugasengera akazi imyaka n'imyaka, bikageraho ukavuga ngo ya Mana ni igipara, ntago akora, ni ibintu abantu gusa bishiraho kugira ngo babone amaramuko. Ariko ndakubwiza ukuri, ntago ariko bimeze. Amen. Abantu bamwe bamenyera gusenga badasubizwa, bikageraho noneho batakaza icyizere cyo gusenga. Impamvu ni uko badasobanukiwe ukuri. Byongeyeho baba basenga bahusha. Haleluya. Basenga bahusha, basenga mu buryo butari bwo. Je uko nsenze nakira ibisubizo, kandi nawe ni isezerano rishya dusenga mu izina rya Yesu. Amen. Dushobora gusaba data icyo ari cyo cyose mu izina rya Yesu akakiduha. Iki nicyo Yesu yavugaga igihe yavuze muri Yohana 16 umurongo wa 23 gushika ku 24 ati, uwo munsi ntacyo muzambaza, ni ukuri ndababwira yuko icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibaha. Kugeza none ntacyo murasaba mu izina ryanjye, musabe muzahabwa, umunezero wanyu ube wuzuye. Ni ukuvuga ngo iyo usabye ntuhabwe, umunezero wawe ntabwo wuzuye. Urabona nk'umwana birukanye ku ishuri ageze mu rugo akabwira papa nta minervale mfise, iyo agiye kongera gusubira ku ishuri batamuhaye iyo minervale, agenda ari kwibaza none se ubu ndagerayo bigende gute, ndagerayo ko twese ubunzi twarabuciyeho, n'undi barasaba borde, ntacyo ngiye gukora. Ariko iyo wasabye papa minervale cyangwa se ukamusaba ikintu icyo ari cyo cyose ukagihabwa, usubira mu bundi buzima cyangwa usubira ku ishuri cyangwa se ejo ubuhe bwaho uba ufite umunezero, kuko cya kintu wasabye umubyeyi yakiguhaye. Amen. Iyo dusenga duhagararana mu mwanya wa Yesu. Sinzi nimba abantu bari kubasha kumvira iryo jambo ndi kuvuga. Ni ukuvuga ngo wowe umukristo ku giti cyawe, iyo uri gusenga umenye ko uba uhagaze mu mwanya wa Yesu. Ubaye undi muntu uri gusaba mu mwanya wa Kristo, kuko twagize umwe mu kubw'amaraso ye. Amen. Tuba dufashe umwanya we. Rero ntitwamusenga mu izina rye cyangwa mu gihe duhagaze mu cyimbo cye. Byongeyeho dushobora gusaba ko ikintu gikorwa cyangwa kiba mu izina rya Yesu. Ibi byo si ugusenga, ahubwo ni ugukoresha ubutware. Hari ubutware dufite muri Kristo, abakristo benshi tutamenya, niyo mpamvu ubuzima bwacu bugomba kuri level. Hari ubutware, ijambo ry'Imana rivuga ngo yaduhaye ubutware n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na scorpion, kandi n'iki cyo zidutwara. Ngenda hamya neza yuko hari abakristo bari mu mazu yabo bategereje kubona inzoka mu nzu maze gukandagira. Ntabwo ari cyo Kristo yarimo aratubwira. Yaduhaye ubushobozi bwo gukandagira ubukene, ukabukandagira ukavuga ngo ubukene go out of my life. Ngo ndakubwira genda hanze y'ubuzima bwawe. Ubwo nubwo butware Kristo yaduhaye.
ndashaka kubwira wenda n'abakobwa bagenzi baje bageze mu gihe cyo gushaka bavuga ngo celiba go out of my life, genda hanze y'ubuzima bwanjye, ukagenda ukavuga ngo urubyaro ntiri kuboneka, ubugumba genda hanze y'ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu. Ubwo nibwo butwari Kristo yaduhaye, kuko iyo nzoka ntago ndibaza ko mu myaka yose tumaze mu gakiza nta muntu urabona iyo nzoka amaso ku yandi, ariko mu buzima bwa gikristo cyangwa se muri iki gihe abantu ko babitwara ibintu babigize religion, babigize idini, bategereje ya nzoka kandi ntayo tuzigira tubona turwana nayo, ahubwo iyo nzoka Kristo yarimo aravuga cyangwa se ijambo ry'Imana rivuga ni bya bigeragezo biza mu buzima bwacu. Ubwo bubasha turabufite rero ubwo gukandagira ibintu byose biza biduca intege cyangwa bise bidusubiza hasi. Amen. Wa Yesu idufasha umwanya we rero ntitwamusenga mu cyimbo ni wamusenga mu izina rye cyangwa mu gihe duhagaze mu cyimbo cye. Byongeyeho dushobora gusaba ko ikintu gikorwa cyangwa kikaba mu izina rye, ugukoresha ubutware. Aha niho twari tugeze, ni ugukoresha ubutware. Izina rye nk'uko tubisanga muri Yohana 14 umurongo wa 12 kugera kuri 14, ni nabyo Petero yakoze mu byakozwe n'intumwa 3 kugera ku murongo wa 6. Petero arabwira ati ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ahubwo icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haguruka ugende. Ni ukuvuga ngo Petero yakoresheje ijambo ryo kuvuga ngo haguruka ugende, ari kubwira umuntu wari urwaye kugira ngo amwakirize impano Kristo yashize muri we. Ikintu ushaka kubwira abantu muri aka kanya bitewe n'umwanya dufite, Kristo yadushizemo ubushobozi bukomeye cyane, tubasha guhindura dukoresheje umunwa wacu, tubasha guhindura ibintu dukoresheje ukwizera kwacu. Ni ukuvuga ngo musoza ikintu abwira abantu, ubushobozi ufite muri wowe nk'umukristo, niba warakiriye Kristo nk'umukiza w'ubuzima bwawe, ufite ubushobozi cyane buhambaye bwo guhagarika situation yose udashaka mu buzima bwawe ukoresheje izina rya Kristo gusa, kandi bigakunda. Imana ibamugisha. Murakoze cyane. Ntabwo mwumvishe ko umukozi w'Imana tugejejeho ijambo ry'Imana kandi ryiza. Imana ibamugisha. Amen. Dusoza se niki iri jambo ry'umwihariko wabwira abadukurikiye, niba musenga, niba baza ntabwo ushaka se kugira abo ubyara mu buryo bw'umwuka? Yego rwose. Ni ukuvuga ngo ikintu nababwira abantu badukurikiye muri aka kanya, umuntu wakwifuza kumenya ibirenzeho bitewe n'ijambo baje kumva muri aka kanya, urakiriwe. Nimba uri mu Rwanda urakiriwe cyane muri Christ Embassy. Ndabizi ubuzima bwawe buzahinduka, ubaye uri umukobwa, uri umuhungu, uri umumama, umusaza, umukecuru, urakiriwe cyane. Nimero mushobora kutubonaho ukeneye nk'aka gatabo cyangwa se ushaka kuza guterana natwe ni 6090, niyo nimero ushobora kutubonaho. Wenda nabisubiramo ni 6090, cyangwa se ukaza kuri Christ Embassy ku cyumweru duterana kuva saa 9 kugera saa 10. Tuba turi hariya amateraniro y'Ikinyarwanda. Reka tugushimire cyane Kamikazi. Kamikazi? Ni umwamikazi Liza. Reka tugushimire cyane ku kiganiro waduhaye. Imana ibamugisha. Amen. Murakoze cyane namwe. Inshuti bakunzi b'Urugero TV, reka tubashimire mwese. Ngira ngo mu kiganiro tumaze kugirana n'umwamikazi Liza, ngira ngo mwabyumvishije, yavuze ubuzima bwe, yavuze ukuntu yagiye aba mu nzu y'Imana ariko ntayigenderemo nk'uko bikwiye, akaza kugarukamo neza. Reka rero tubashimire mwese inshuti bakunzi b'Urugero TV, mukore subscribe, mukore like, mukore share, ndetse mutange n'inama, mutange ibitekerezo. Ngiye nk'uko bisanzwe ni Ndabarasa John, reka nkomeze mbashimire mbabwire ngo shalom.